mbere na mbere y'umwijima w'ibitugi n'ubutaratozi kugera mu bihe byo gucunga amabuye n'ubukorikori kw'inyokomuntu na nyuma cyane y'ibihe by'impinduramatwara y'ubuhinzi inganda na siyansi. Niba twemera ko turi mu kiragano gishya cyatumye isi iba nk'umudugudu, tukemera ko ubwenge n'ubumenyi ari imbaraga yageza umuntu ku byo yifuza. Iyi ni Inkorane TV, tubamenyesha ibyo mutazi tukabibutsa ibyo mwibagiwe. Kuri twe ubwenge burarahurwa. Inkuba, umwami, Imana n'urupfu byavaga indimu. Umunsi rero bihabwa umunani, inkuba ihabwa umunani mu ijuru, umwami ahabwa umunani munsi, Imana ihabwa umunani munsi no mu ijuru. Imana itunga ibyayo, umwami atunga ibye, inkuba itunga ibyayo, urupfu ruhabwa amaraso. Urupfu rubaho. Imana irinda ibyayo biva amaraso. Inkuba irinda ibyayo, umwami arinda ibye. Urupfu rubura amaraso, rwicwa n'inzara. Inzara yarurembeje rugiye kurunguruka, uruhehe rugwa mu jisho rirapfa. Urupfu rubaho, bukeye rubaza se wabibyaye ruti: mbaye nte kumwama ndinda ibye, Imana ikandinda ibyayo, inkuba ikandinda ibyayo, nkaba ntakibona amaraso. Rurema iti: ni njye wabibahaga, none ujye utegereza, ntuzaheba n'igisigaye inyuma. Urupfu rukomeza kureba igisigaye inyuma. Umuvomyi ugiye ku iriba yakwikorera ingata ikagwa, abandi bakamusiga. Urupfu ruti: uyu usigaye aho si we wanjye. Inka zakuka iciye ayo nzira isigaye inyuma se ruti: iyi si yo yanjye. Umwami, Imana n'inkuba biti: murabona iriya mbwa yatumariye ibintu. Ese yakwiriye ko wumva yashatse amaraso aho kutumarira ibintu? Inkuba iti: muhore tuze tujye inama, tujye kuraguza, hanyuma tuzagashyikire tukice. Uko urupfu rwakarebesheje ijisho rimwe, niko kujya guhiga rwabuze ikindi rwarya, rushaka utunyamaswa n'udukoko mu ishyamba. Imana iti: ese ibyo bikoko byose ibyanjye? Ruramarira amatungo kubera iki? Imana ikora ku nkoni yayo, umwami akora ku muheto. Inkuba iti: njye nzagakubita urushyi, ntabwo kazansimbukana. Siniriwe ntwara izo ntwaro zose. Bahuriye mu nzira n'urupfu, inkuba irabandabanda. Umwami ati: nta ntanga ngira imbaraga nke ntiduhwanyije nawe. Umwami akubitira impiri mu itako, urupfu rurabandagara, rwikubita hasi. Rugize ngo rurabyuka, inkuba irukubita urushyi, rusubira hasi, rwiruka rujya mu mubyuko. Umwami aba yahatanze, arubuza gusohoka mu mubyuko. Inkuba irarushakira rubura. Urupfu rwirukiye mu nzuzi ngo rwihishemo, rusanga umukecuru arasoroma ibisusa. Rutese wa mukecuru we, wamishe kureba nkubwe. Umukecuru ati: se ndaguhisha he kureba ntari mu rugo ngo nguhishe mu gikari? Ndaguhisha he wa kantu we kakutse umutima? Urupfu rutese ko wunamye, nikinze imbere muri iyo hururu yawe, sinayo by'umuvuba ari abampiga bagahita. Umukecuru ati: niba bishobora, uzi ko wahakwirwa, igire muri iyi hururu maze ujye mu gikondorero wihishemo. Rumaze kugeramo, Imana ibigeza aho iti: mbonye aho rugiye. Inkuba iti: rugiya. Ariko se ko ruhungiye mu muntu ndamwica? Nirugende noneho ruraducitse. Imana itese ko turusiga rukazaturimbura? Inkuba iti: waretse noneho aka gakecuru nkagakubita? Imana iti: ko nabereyeho kurema no kugira ngo ibintu bigwire, aka gakecuru turakaziza iki? Birigendera biti: ruzareba, ruzasohoka. Agakecuru kararubana, ruratura, rusanga rutanyagirwa, rusanga ndetse n'umukecuru afite amaraso. Ruti: mbonye ikigega cy'intunga. Uwo mukecuru ararubana, bukeye arushyikiriza abuzukuru n'abuzukuruza be, bararufatanya kugeza igihe rusakaye mu isi hose. Nguko uko urupfu rwaje mu bantu.